Nguko ubaye ukeneye izindi episode, iyi season wayikunze, twandikire kuri WhatsApp yacu 0787743137. Sasa ukuntu tuyitangiye episode ya kabiri kuri Meheki, हम भी hari abandi bari muri salo. Murabyibuka ko hejuru umusore yari amaze gutandukana na Meheki, amubwira ati: "Akaraka, ngenda ndashaka umukobwa ukora." 8 तोले सोना लाई थी। Urabona ababyeyi baba bari kuganira tunaturiya, abagabo nabo bibereye kuri match. हाँ जी, हाँ जी। Sibyo raye cyane cyane, nibyo rwose. Ngo kiganiro ntabwo azi ngo kiravaye, nanjye ni nkuko ntazi aho kiva. Hey, rebe leta mucira isiri. Ni ibiki se? नमस्ते। Ngo reka tube tugiye. फिर आप डिनर करके जाना है। Ariko se mwahita tukaza gusangira iby'umugoroba ra? Sinzi. Ahari wenda ikindi gihe, n'ubundi bari baje amasaha akuze y'isaha 10 gutyo. वो रह गया, देख के चलते हैं ना बस। Do hari hasigaye iminota mikeya, yewe reka i match ibanza irangire. Paneer. Eh? Oya, nta kibazo, nta kibazo. बात से और घर पे ताला लगा है। हाँ, बुआ जी आने वाली है, चलो चलो। ओए कीड़ी बुआ। Sasu yahise atanga impamvu y'uko ngo ari umuhanda ugiye kuza. याद भी रहता। Tugende, tugende, we nta kintu na kimwe wibuka. Hey, चलो। Umukobwa atewe indobo ku nshuro ya gatatu. Yari afite ikibazo cy'uko abasore baza ntibamushime inshuro ebyiri, bavuga ati: "We ni inshuro ya gatatu biraza gukunda." Birangiye n'iya gatatu byanze. Hoho! We muzimye televiziyo, iki ko muri guserebura? Ntabwo ubona ko hano hari ibindi bibazo ese bagera? यहाँ लड़के वाले Cyane nyine, umuryango wahagurutse uragenda. होश ही नहीं है। Twebwe turangaha duhugijwe no kureba match ngo za APR na Rayon Sport. Ntabwo yigeze bamenya igihe bagendeye. Meheke, niko mehe, byagenze bite? बिना कुछ बोले। Kubera iki ubundi bahise bagenda gutyo gusa? Bwira, byagenze bite? हो गई थी। Bite ko ndeba ufite ubwoba? क्या? Kutari gusubiza, byagenze bite? Sir बोल, बात क्या हुई है? Tubwire nyine, byagenze bite? बोलने वाला। Ehehe. वजन ज्यादा लगा होगा उसे। Is all waste of time and money. Ibi byose ni ugutakaza igihe n'amafaranga. Funga umunwa wawe se nyine. बेटा, इधर आ। Data, ngwino hano Meheke we. दादी। Nyibwira, byagenze bite nyogoko? ताकि मैं ताजदार ढाबे में Namubwiye yuko ngo nkora mu gakantine kitwa Taji Kam kar- Daba, ehe. क्या? Iki? Tajdar dhaba. Taji Daba. तूने कि तू ताज होटल में नहीं, ताजदार ढाबे में काम करती है। Kuki utigeze uvuga ko ukora muri Taji Hotel mu cyimbo cyo kuvuga ko ukora muri Taji Daba? झूठ बोल ले तू और संभाले वो। Ese urumva wowe kuki ubundi uhora ushaka kubeshya, bite? काम करते करते जान दे दो। Okay, nzajya nkora imirimo yose yo mu rugo. अब कल को Njyewe icyo mbona ni ukuntuka gusa, nta kindi. दुनिया तो Urandebera. थी ना कि बिन माँ की बच्ची पे ध्यान नहीं दिया। कितने जतन से रिश्ता ढूंढ के लाती हूँ, तीसरी बार ना हुई है। कभी किसी को नाक नक्श अच्छा नहीं लगता है, कभी किसी को वजन ज्यादा लगता है। Abantu bamwe niba bashaka kumureba kubera ko baba babona ko afite ibiro byinshi. घर में काम Eh? करते इनकी ना कट पाएगी। Sha, ibyo bintu ntabwo azabasha kubikora muri iyi minsi. कमाने वाली भी Abagabo barashaka abagore bakora, apana birirwa mu rugo. छोटा Eh? बोला था। Niyo mpamvu nyine mbeshya. एक बार महारानी पसंद आ जाए। Natekerezaga yuko ibintu byose nzabyitaho. आप नहीं समझोगे। Kuki utari kubyumva? चले। We jya ku ruhande se nyine. Mukecuru ahise ababara, ntabwo umukobwa we bari kumugitwara. Hey, uri kunsebya. देखा दादी, आज फिर मेरी वजह से चाची का बीपी बढ़ गया। कोई बात नहीं, भूल जा मेरी लड्डू, भूल जा। Byibagirwe n'ubundi, byibagirwe. तुमने क्या Ariko ibintu ntabwo ari byo. Ubwo nari umwana और अब कहते हो wajya gusaba kwibuka ibintu byose. अरे जुबान None uri kumbwira ngo nkore ibitandukanye n'ibyo wanyigishije. है, कुछ मीठा हो जाए। Amvaza nariya tuntu turyohereye twirire abantu, ikipe yacu yatsinze. कराते। He, ngo afite ikibazo cy'uko umukobwa we nyine atari kubona umugabo. बिन माँ बाप की बच्ची है और हम middle class Nta babyeyi afite, लोग। turi abantu bari aho ngaho baciriritse. Line नहीं लगी है इसके लिए। Ibaze ko abahungu badashaka kumushaka. Umve. 10 बार कहा है इसको कि नेहल की तरह Murabimubwira ngo weight control करो, थोड़ा ajya kontorora ibiro bye nka Nihari, up to date बनो। ndetse ahindukane n'igihe, ariko ntajya anyumvira. Aziye ngo impamvu bamukatiye nuko nyine ngo afite ibiro byinshi. Nyine ibintu nk'ibyo ngibyo bijya bibaho, bagashaka impamvu igereka ngo kuki udashaka, kuki udashakwa, ah, kubera nuko abyibushye. Kumva ikibazo, we yifitiye intego, uriya musitipe nawe yari yifitiye indi bidahuye. मेरी सत्यवती, शांत हो जा। Tuza, ariko tuza wa mugore we. तुमसे बात कर रही हो, तुम फोन पे लगे हुए हो। Ndi kuvugana, ariko wowe wibereye kuri telefone, urahuze, urishimira. मेरी बात कान खोलकर। Ndagira ngo unyumve neza. 5 lakh की एफडी छोड़ गए थे भाई साहब महक के नाम पर। Umva, papa wa Meheke yamusize. Amusiganye konti y'500,000 by'amarupe, karabaye. लियो 8 लाख। Ndetse ubu agezeho aka kanya ni 800,000. Wita ku bana 16 mu manyarwanda, urahita umenya ayo mafaranga ni angahe. पर एक Nta giceri na kimwe nzigera nkoresha पैसा खर्च नहीं करूंगी इसी शादी पर मैं। uretse mu bukwe bwe. Ni ukuvuga ngo aba ngaba si ababyeyi ba Meheki, ahubwo papa wa Meheki मेरे मोहित के नाम ushobora kuba yarapfuye, yaragiye mu mahanga, akavuga ati umukobwa wanjye musigaye n'aya. Ibyo birashoboka. खर्च नहीं होगी। Hey, हो गया? Wasoje? सो जाऊं मैं? Ubu noneho najya kwiryamira? जाओ तुम, जा। Okay, jya kuryama. सो। Ubwo njye ntabwo ndi buze kuryama, ndakomeza mpangayike. Ehehe, rebe abasore bari kuza. Uyu yari uwa gatatu, none nabyo birangiye amukatiye. दी, तुम तो ऐसे काम कर रही हो जैसे कुछ हुआ ही नहीं। Ibaze ko uvugishijwe nk'aho uri gukora nk'aho nta kintu cyabaye. Iki cyabaye, iki cyabaye. वो घर पे सब लोग ना तुम्हारी कोई कदर नहीं। Ibaze ko nta muntu n'umwe muri uyu muryango ukubaha, bakubwiye ibintu byinshi. उन्हीं लोगों के लिए Uri खाना। ahangaha uri kubatekera. मोहित, चल उधर चल। Mwite, reka tujye hariya, sibyo? चल। Tugende, tugende. Eh? देख। Amuzana hano. अगर ये barebe. से कुछ कहेंगे तो तुझे बुरा लगेगा। Ese hari icyo byagutwara baramutse bagize icyo bakubwira? Ati wapi. ये लोग मुझे क्यों कहेंगे? None kubera icyo ari cyo bambwira cyane? में हमें वही लोग रोकते हो Abo bose nyine uba ukunda witayeho रोकते हैं जो हमसे प्यार कर bazakurakarira. चलते लोग, इन्हें क्या फर्क पड़ता है? Ariko nta wundi muntu bigize icyo bibwiye. है मोहित। Muhite, घर के लोग हैं ना। abantu bo muri uyu muryango barankunda cyane. समझा? Urabyumva neza? अब चल। Ngwino rero, ngwino. आपसे बातों में ना कोई नहीं जीत सकता। Ah, ko n'ubundi se ntawagutsinda muramutse mugiye kuburana. जीरी। Wow, panjiri we, nizo uri guteka? मुझे थोड़ी extra. हाँ। Wamaye hora. Bari- Njaburiraho, njaburiraho. Ajya kumujaburira. ये ले। Rebe, akira ya. देखा कैसे एकदम से मूड चेंज हो गया ना एक अच्छे खाने Reba ukuntu mood yawe isi ihinduka kubera kuri ibintu biryoshye. एकदम से ऑन हो जाना है। वो तो है दी। Niko rero ibi ngibi biri buze gutuma Oh. esprit za buri wese zihinduka. Queen हूँ। Genda umwamikazi mu gikoni we. Kamite mfata n'agafoto, fata agafoto. क्या है? Wowe umubaze ibyo kurya no guteka gusa. जीरी बनाइए। रख दे। Heke yari amaze gukora ipanjiri. ले। Shyira hariya. रख दे। Ah, ah, subizayo. Ati undi gumisha hano, kumvikana ikibazo. Shyira hariya rata. Rebe, ashyira hano ibyo kurya. चाची, ये दो Aunty. है, खा लेना एक Muze kubirya. पहले और कल उठते ही आपका Muze kwifata mugiye kuryama na mu gitondo mubyutse. पुत्र। Urakoze cyane rata. की सेज फूलन की माला, रत्न सिंहासन बैठे नंद लाल। दादाजी। Ehehe. Panjiri. Soko rero nagukore panjiri. अलग से बनाई थी शुगर फ्री में। कंचन थाल Ambwira ukuntu yayimukoreye atarimo isukari n'ibiki byose. हरियाए Rebe. निर्मल भई छाती। आहा। Haha. क्या खुश। Sasa uyu nguyu, eh, ko bihumura, ibyo ntacyo bimubwiye. Njyewe umukobwa wanjye ndashaka kumushyingira, क्या बनाई है? byakanga mukamera nkaho nta cyabaye. चुपचाप नहीं खा सकते तुम? नहीं, क्यों? Ese ntabwo warya utari kuvugara? Njye ntuje se? मजे लेकिन ना। Ko biryoshye, waretse nkabyenjoyinga. ले। Ntabwo impanuka ari hano. Irya, irya. Sawa, ngiye gufunga amaso. ले। Eh, reka ndebe ku ruhande. नहीं खानी। Njye ntabyo nshaka kurya, urumva? ए, Aha, wariye da. हैं? Irya, irya yewe. अच्छा ठीक है, मैं खिलाता हूँ तेरे को। Ok, reka nkugaburire rero niba utabishaka. Reka nkugaburire yewe, yewe nya. Ni episode ya kabiri. Nkugaburire se wapimereza oya, jya kuryaho. Ni aunty wa Meheke. Eh, ariyeho. Eh, eh, mukecuru kome, yewe ke, yewe ke. Ubundi uyu mwana arateka, abandi bose sinzi icyo baba bagiye kumara mu gikoni. मैं क्या कह रहा था? Nari ndi gutekereza. हमारी महक है ना, Umukobwa wacu Meheke, मैं ना सच में ni ukuri ni umutetsi urenze. बस्ती Pe, ni umunyamugisha, sibyo ra? Kuki? Ah, ah. Hasi. Rebe ibyo birangiye nyine, famille yose iba igomba kuryama. Ni amasaha uyu kandi ntiyaryama atabanje kureba niba koko bose baryamye amahoro nya. Nta muntu uba ushaka kwita ku muryango, ikindi biki, ibintu nk'ibyo ngibyo. Rero kumuzanaho ngo ibikine akareka. अच्छा खाना ना सब कुछ ठीक कर देता है, पता है आपको? ऐसे ही किसी दिन मेरा खाना ही मेरे दिल के तार जोड़ेगा। Ati sasa ndagira ngo mve yaje hano ku mashini hariho ifoto. Tuhamaze kumenya yuko abatari ababyeyi be. Nya yaje hano ku mashini ni Meheke. आप सही कहती थी माँ। Koko wavuga ukuri mama. अच्छा खाना ना सब कुछ ठीक कर देता है। Ibiryo byiza byatuma buri wese amera neza, kandi urabizi, मेरा hari umunsi तार जोड़ेगा। nzabona umugabo ukunda ibiryo byanjye. Ni isezerano. We kuba baza bakamubenga bakagira iki, ntacyo bimubwiye, agomba gukomeza gahunda ye. Arangije afata ibiryo bye ahita byauploadinga kuri Facebook. Natwe tunyuraho dutera KK like. करेला। Like abantu batangiye kugenda. ये Ase uyu ni ntera ehe, hari umuntu yabonye ari gukomanta anateraho uturayike. Ha, rebe ruri hano nawe ari ku mashini, rebe agiye kubona. भी नहीं कर रहा है। Kuba yamwandikiye message ko atari gusubiza ra? Mutual friends भी नहीं है, नाम की तरह काम भी अजीब। Ase uyu nguyu ko niba afite izina ridasanzwe, nta nshuti duhuriyeho, nta friend request, nta kintu, yitwa Bita Ground King. है। करे Mbega urusina rubi we! Kwa kuntu ushobora guhitamo irindi zina, ntabwo iryo ari izina ry'umuntu, ahubwo ni kwa kuntu ushobora guhitamo kwita gutyo. नहीं कर रहा है तो ना करे reply. Ategereje message, ategereje message. Bano hari umusore nawe wibereye kuri mashine ewana, masaha y'ijoro, rebe hey hey. Offline हो गया। Ngiwe agiye offline, avuye nyine online, bari kwandikirana nawe ari kwanze kumusubiza. है कौन? Reka njye kureba page ye ndebe ngo ninde. Rebe akomeza kugenda amanura amanura. देखो तो जरा इस Okay, reka ndebe recipe ze, kwa kuntu nyine ukuntu bateka ikintu, ibyo bifashisha. बहुत टेस्टी लग रहा है। Ehehe, tuva byaba biryoshye aha. Nutella. Nutella. Nut. Hazelnut. बादाम, पर ये सब तो किचन में नहीं है। कोई नहीं, बादाम से काम चला लूंगी। Sawa, ndaza ngiye gushyiramo almonds. Yaragiye areba ibyo abonye kuri Facebook ahita avuga ati: "Okay, reka nze nanjye mpite mbikora bitewe n'ibyo bifashishije." Nya rebe. महक बेटा, दिन का पहला चूल्हा जलाने से पहले Ati Meheke, ugomba gusenga Imana चाहिए mbere yuko utangira guteka. तो आटे से Arabyibuka ubwo yabaga ari kumwe na mama we mu gikoni. रोटी रह जाए और मसाले बेकार। अगर अग्नि देवता Yahereye kera n'ubundi ibintu byo guteka ari ibintu mama we yagiye amutoza. ठीक है। Eh? Yatangiye kugerageza bimwe yarabonye kuri interineti, avuga ati "Genda aza gushyiramo almonds, apana ibyo ngibyo we wavugaga." छोटे छोटे सपने सजाए के Afite indirimbo bakomeza kwiririmbira, ariko kuririmba kwe aramutse abigize akazi yahomba. चल Ni kimwe nkanjye, ले ibintu byo kuririmba sinakina mbijyama hehe. आने Uragira ngo njye kwibera komediye wowe? Kuba uyu mukecuru ari hano. Ah ah, pidi. ये आपका नींबू पानी। Baramutse neza ra. चलो। Dore yaraye mota ndetse n'ubuki. Ehehe, mukecuru ari hano ko bari guhamagara, bari guhamagara nde? Simbizi, ari bari guhamagara. Ehehe, rebe. Hello. Banke Bihari वृद्धाश्रम। हाँ। Hari aho yahamagaye. 10 बजे के बाद Ofisi yafunze. करना। Uze guhamagara saa 4. तो तुमको यहाँ आना है। We ugomba kuza aha ngaha saa 4. मेरी बात। Ndagira ngo unyumve neza rero. आज ही आनी चाहिए तुम्हारी बहन। Uze kohereza ivani yawe aha ngaha. पता मेरा होना चाहिए। चल लिख मेरा address. Andika aderese yanjye. Hari uwo yahamagaye ngo saa 4 aze kumugeraho. Rebe, ehehe, kubera ari hako n'umuhungu witwa Mohiti bahora bashwanira tuwarete. Eee, ndaje ndaje ndaje. Abagabo tuzabakizwa n'iki koko? Ni mu gitondo hano ibyuka na dirama nyicishaho. वो इस पेट की गैस ने तो सारी रात सोने ही नहीं दिया है। Eh, acidité nayo ituma ntaryama. जल रहा है। BP Nkunda neza neza wagira ngo ni ikirunga. पेट Harashyushye kubera acidité. की भट्टी सारा दिन जलती है। Yatangiye kumusobanurira impamvu yabyo n'ibiki byose, bihagarika. Ariko mama मुंह में आता है। usanga nyine mama yigize AI, utuntu twose aratuzi. Eh? Ehehe, da da da. Ehehe, rebe. Bahita mucira iseri ngaho, nimba ari ibiki bahita basubira mu nzu ha. अरे जल्दी करो। Ariko se we wagize vuba ra? सजते आप। Uzi ko usigaye utinda kwambara kundusha? को ना सुरेंद्र भाई साहब के साथ ही पकड़ना Umva, dukeneye kuvugana na Pame na Surendari पड़ेगा। turi kumwe. आप Urumva? चलाओगे तो सुरेंद्र भाई साहब ऑफिस पहुंच जाएंगे। तुम अपना मुंह बंद रखोगी तो मैं अपना हाथ ज्यादा तेज चला पाऊंगा। चलाओ ना फिर। Ehehe, ese iri sa niko ntebe itari gukora ra? साथ ये लो। Rebe. ये लो, लगाओ। Do, akira, ifashisha ibi ngibi. लगा आपने। लगाओ। Ngo bagiye kureba Pame na Sarindari ये सवेरे सवेरे किसी dore ko bajya mu kazi. अरे जब लड़की के रिश्ते की बात अटकी हो ना, समय नहीं देखते। देखो। Umva, ibyo ntacyo biba bikwiye kukubwira kubera ko umukobwa ari mu kangaratete ko kugira ngo abone umugabo. Wowe uraho uri gukina. Babandi baje aha ngaha ejo bakabakatira, bagiye kubinginga ngo batware umukobwa wabo. ही चाहिए कमाने वाली। अच्छी लगी। है, ठीक है। मैं काम है, मैं जा रहा हूँ दुकान। हाँ। और तुम भी मोहित को लेके फटाफट पहुंचो, समझी? अच्छा, ठीक है। यार, वैसे एक बात है। हाँ। इस सीजन के आम की तरह लड़के वालों के भाव चढ़े हुए हैं। क्या कहती हो, मान जाएंगे? ਤੁਸੀਂ ਨਾ ਸ਼ਕਲ ਚੰਗੀ ਨਾ ਹੋਏ ਨਾ ਤੇ ਗੱਲ ਚੰਗੀ। Sasa bari kwibaza niba bari buze kubyemera. अच्छा, मैं जा रहा हूँ, तुम लोग जल्दी करो। ਆਏ। हाँ। Tuve hariya ari tugaruke hakuno ino. Sasa do do do, hari abibereye aha ngaha. Inzu nyine ubu haba harimo ubuzima butandukanye. Yewe, aba ngaba bibera aha ngaha ku muziki. Ehehe, do do, ngaho nya. लाल या नीला? महक का रिश्ता, घर के काम, इन सब चीजों में मैं इस बारे में सोच ही नहीं पाई। Uzi ko nigeze mbasha kubona igihe cyo kubitekerezaho. किसी को कुछ नहीं बताएंगे। Nta muntu turi buze kugira icyo tubwira, turaza kubereka. अपने भाई साहब को जानता हूँ, समझी? Muvandimwe wanjye ndamuzi kurenza undi uwo ari wese. हट जाएगी घर में। Araza kubaza ibibazo byinshi. हर किसी का अपना अपना point N'umuryango nutangira kubivugaho, भी होगा, बहस होगी घर में। buri wese atangira abivugaho uko abireba. काम चवन्नी का नहीं होगा। Abantu baraje bigira ibintu binini mu kantu gatoya. और कौन सा कोई हम गोल्ड के बिस्किट्स खरीद रहे हैं जो खरीद Ntabwo bimeze nk'aho tugiye kugura biscuit ya zahabu locker में रख देंगे और किसी को पता तक नहीं चलेगा। ku buryo nyine twabihisha famille ntibimenye. जब आएगी तो सबको दिखाई दे जाएगी। Ndetse yatangiye kuzana ibintu bya pink cyangwa blue. Ubwo si ugutwita, amubaza ati ni umuhungu cyangwa umukobwa Da. अब तुम क्यों नाराज हो? Bite ko ndeba ubabaye? अरे यार। Umva. Sorry. Umbabarire. Sorry, smile. Mwenyura ariko, mwenyura, sibyo ra? Eh? लाल या नीली? काली। Umutuku cyangwa ubururu? चाय Mukara. बिल्कुल काली हो गई। Aze ko ndeba iki cyayi cyahindutse umukara cyane ra? ये तूने बनाई है? Niwe watetse kino cyayi, Kanta? स्वाद भी। Eh, ko numva kitanaryoshye, niba ari icyayi bwoko ki? Sasa Mohit yaje hano. वाह, chocolate dosa. Chocolate dosa we. हर दिन special हाँ। ना तो कोई मैकडी से सीखे। तो इसमें इतना स्पेशल क्या है? सिंपल सा क्रेप ही तो है, कोई chocolate dosa. Ese iyo ntabwo ari crepe yoroheje, ntabwo ari chocolate dosa. और वैसे भी Yagerageje inteko nshyashya. Flirt करने के अलावा भी तो कुछ आना चाहिए। एक चपेट मारूंगी ना तो तेरे गाल पर डोसा फ्राई हो जाएगा। चल चल। लड़ाई करना बंद करो। We, rekera ngaho gushwana se nyine, Mohit. मुझे दुकान छोड़ के आ। Rya breakfast vuba, ungeze ku iduka. खैरियत तो है? Ni ikihe kibazo? Ibintu byose bimeze neza? जी Ko पापा। Mugiye ku iduka kare? पापा और मैं सोच रहे हैं पम्मी बहन जी से एक बार Bo, mu by'ukuri rero Jivane hamwe nanjye मिलाएं। Tugiye guhura na Pami. एक बार रिक्वेस्ट करके देखते हैं, शायद बात बन जाए। Turamutse tumusabye ashobora kwemera gushaka Meheke. Bahangayikishijwe na Meheke. तमाशा हुआ है, ये काफी नहीं था जो फिर चल दिए तुम दोनों? None se kuki mugiye kugiye ko n'ubundi aribyo byabaye ejo? तो हाथ पे हाथ रख के तो नहीं बैठ सकते ना। Oya, ntabwo tugomba gucika intege, ni ibya Meheke, tugomba kugira ikintu dukora. वो पीतल को Ariko nanone ntabwo wahindura umuntu. चमका लो, Eh? सोना नहीं बनने वाला। ये रोज रोज नाक रख W'umufungamutwe. नहीं है। Niba mudashaka guseba rero, उसका ना तो हो जाएगा, कोई नहीं रोक सकता। Azashaka umunsi niba wageze. जो डोसे में चॉकलेट डाल डाल के खाती है ना, ये मोटी हो जाएगी। Ahubwo mubwiye ko nakomeza kurya izo dosa azaba munini cyane, फिर इसका जो ziriho na shokora, गर्दन के साथ एक जैसा लगेगा, पहचान ku buryo ijosi rye ना मुश्किल हो। ritazaba ritandukanye n'ikindi gice kubera umubyibuho gusa. नहीं है, तू अब मुंह से टट्टी करनी शुरू कर दे, चुप कर। We, cacaka se mvugira umukobwa de. को भी कड़वा लगा। Ngo afite ikibazo cye koko, yifitiye ibiro byinshi kandi nta nubwo akabije. तेरी इन्हीं हरकत Eh? की वजह से मैंने तेरा परमानेंट इलाज कर दिया। Namaze kubona igisubizo cyo gushyira iherezo kuri iyo myitwarire yawe itari myiza. Niba ari ikihe gisubizo mukecuru yabonye? Reka tujye tubisoreze ahangaha, reka dukomeza n'izindi episode. Yari episode ya kabiri kuri Meheke, ndetse uwo mwumvaga aracyari Bingo. Ubaye ukeneye izindi episode, twandikiye kuri WhatsApp yacu 0787743137.